Nagiye i Kigali ntabwo ndi inaha. Mukomeze mutambuke rwose mugubwe neza. Ni byiza cyane uyu munsi nari narawuze, nari narawuzirikanye yuko uzaba umunsi utagira uko usa, umunsi ushimisha Imana ndetse n'abana bayo. Ni karibu rwose, ni karibu, ni karibu mu rugo rwanyu, urugo rugendwa, urugo rushima Imana. Byatugendekeye neza mu minsi ishize, ikirere cyagize gutya kiragobora natwe rwose bakavumbi karahwana. Ndabireba umusaza bameze neza. Ariko kandi nako nagira ndabona ugiye kugahwamika muri aka kanya. Humura ntugire ikibazo muri urugo rwanjye na mukuru wanjye. Ni amahoro, ni amahoro. Kwa kundi rero duherukana. Yego. Akaba rero kangwa neza iyo kageze imbere y'imbavu birivangavanga bikabyara fi. Ni kubera ko n'izabukuru ziba zigize yego dufite. Ariko burya harimo Gisubi, harimo Kamaramasende, harimo Intuntu. Wayumvise? Iravuze. Ihizuye impizi. Yambwiye ngo rero ngo ntabwo ngo yakugana ngo akuganishe umutobororo. Iyi ni inzoga ikwiye abagabo, ariko nta kandi se kubivugisha amagambo gusa uraza kubyiyumvira. Manuel ahiyerekera. Maze amanze musogongera atanagira ngo hari ikinje kamfate ewe uri umutware uraza kwa kwakira kiriye. Ariko wa mugabo muraho neza wa mfurawe. Aya nanjye nakwibuka rwose nkabona ndeba neza nkaho ushaka kunda amata. Turaho neza turamukanye. Hobe hobe. Ndaho ndakomeye. Ariko mwamushimiye. Burya rero yego iyo usabye neza ukagira amagambo meza kandi ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana. Umugabo rero Feliciyani kugira ngo umuntu agire icyo akwima nuko yaba ntacyo atunze ntacyo afite. Mwambare mugashimira umugabo asabye neza, asaba ibikwiriye kandi ufite n'ikinyabupfura rwose nawe mwazanye turabona muri abantu. Amashyi hafi. Mwongere mumushimire. None rero kibanze asabye irembo kandi n'ubundi tutanagiye kure cyane wagira amaso yawe kwa bike birabyireba. Yego. Irembo rikwiye wa mugabo we. Mumushimire nuko kwima, mumushimire cyane. Ntabwo nsaba nta nubwo mfata irembo ryo kurambika ngo nze ko nibwo bwoba narengezeho niba rwose niba gutera impungenge ngo urifate urikomeze nibura ejo cyangwa ejo bundi sinzongera kugira uwo nabona ugerera mu rugo. Kandi urugo rwacu ruhora ruguru. Aha rero aha burya nk'uko bisanzwe mu muco nyarwanda burya kwitegura neza bivuga kugera ku ntego. Ikaringaniza neza kugira ngo ubwatsi bujye ahantu hameze neza n'amazi mu gihe imvura yaguye atagenda yigendera ducika bwa buryo tunabwira bwo kurwanya isuri. Iyi izajya yahira? Oya. N'imashini yahira ndaza kuyimenya, ariko iyi ngiyi bizadufasha guhinga ubwatsi. Rwose n'abafite ibikonjo bizima bahondeho bumviye n'isuka no kuri kw'Imana. Agahugu umuco kandi umuco iwacu tukita nta joro ku mutunzi, hari abakita kayuya, hari n'abakita kamashini ariko ntumbaze aho gacomekwa. Gusa aka ngaka kahira ubwatsi bw'umwanziranzira mu gihe ubwatsi bwabaye bukeya, kagatuma kakaryohereza inka ntizirumange. Kakazadufasha kwahira ubwatsi mu gihe bwamaze kumera neza. Mbona gasa n'akabano. Niyo kaba kabaza kaba kabaza ibyiza, kaba kabaza ngo ese ngo mufashe muzaza muzasohokora ibindi byiciro bya Nabonaga ari akabazo ariko nawe urisubije ukubwiye ngo kaba kabaza ibyiza. Yego, reka nakire. Ariko kandi nibyo nakubwiraga, buriya iyo ubwatsi tumaze kubona ubwatsi tugomba kugena burya inka z'umugabo zigira aho zishoka. Zishokera hano. Iki rero ni ikibumbiro, ariko kandi burya iyo umaze kubona ikibumbiro haba hagomba kubaho n'igicuba. Ntiyumvira ngabo imbwa yanze kunywera ku migende yo kwa mpanga n'inkongoro zo kwa muganga zirahavoma. Yego. Aha. Ariko mwashimiye mwamfura. Ariko di ahangaha hari n'ibindi bizadufasha kugira ngo hatazagira icyangiza ayo mazi no mu gihe bimaze gukoreshwa. Uretse ko buriya amaso nza y'umugaragu barwa na shebuja, ahubwo wongere wigereje urugo kongere tu nabonye dukirana neza abaranga bikabanyura twibukiranye rya bubuza ryacu kugira ngo bya bindi bashaka ko wa mukobwa yozeranga iyo mukobwa ongera ungane no kuri kw'Imana. Ariko uriya mukobwa ntuza kumubona. Uyu mukobwa rero umuryango wamutoranyije wajya mpereza. Ese wampinduriye? Ntabwo uhinduriye. Oya nta kibazo rwose. Yewe nabyemeye rwose. Icyaza wenda kuza kungora ni ukumbwira ngo nze kumusiga, ariko niyo yasigara abasigaye mu muryango. Nagira ngo rero iyo se bisa gute ahangaha turi umuryango mugari w'abazirafuti, ariko kandi nakubwiye yuko isoko ari Munyengabe Anastasi. Turi mu gitaramo rero tuza kugira mukuru mu bana, nakamuvuze byinshi ariko rero bimburira Ndekezi ni umusore w'ibigango kandi ni umusore w'igihame, ni umusore watabariza igihugu, ni umusore watabara aho bibaye ngombwa. Atubwira yuko ageze ibigero, anatubwira yuko akeneye kwegukana akagira amegamo, atubwira yuko ashaka kuba nawe yagira nyirabukwe na sebukwe, atubwira yuko adashaka kubikirana kitagira umuraza, atubwira yuko nawe hageze kugira ngo akoreshe inzana birundo, atubwira yuko akujije ikura imbishya ku mutima igatera imbere ku mubiri. Ababyeyi turishima turasakarwa, ariko kandi umubyeyi aramubwira ati ese aho ntiwaba waraganye hataganwa ukaba waraciye ukubiri n'ukuri. Umwana atubwira yuko nyirasenge yamurangiye umuryango duhana kandi duhuje amaziri, umuryango w'imfura, inshuti z'akamazi, ababyeyi b'ibirezi. Abatubwiye dusanga turaziranye, dusanga n'uwabagana ntiyaba yibeshye. Ariko kandi ubwo twari mu gitaramo ababyeyi bose bakaka umwanya, ba nyirasenge bati ziriya mfura turazizi, bagira ubwiru bw'uko bakama amata ntacika amende, bati kandi n'abakobwa babo ni nk'abaheburayokazi bajya mu byuma babyara. Ibikwerere by'amasonga batubwira yuko muri umuryango utizi imfizi inka zikabyara zitakitse. Uwingeni hasi ya ruhanga rw'uruhebuza, ubwo nongeyeho kubera yuko nsanze uwingeni hasi ari amazina y'umuryango, nagira ngo mbisobanure neza. Nisumyeho kuko umuryango amazina ni ayacu. Yego, n'ab'Imana ibitugeneye kuko ni abakobwa batojwe, ni abakobwa bacu, ariko uruhanga rw'uruhebuza kuko wari waryibagiwe. Nushimira kuko w'umuryango navuye ko ndi kumwe n'umuryango mugari baje mpagarariye muri aka kanya, ariko mwumve niba nta makosa cyangwa se mwaba mwarakoreye umuryango, ariko aka kantu ukakibuka kuko ari izina rye bwite uruhanga rw'uruhebuza, nari kugushyingira ureka cyangwa twatwamushyingira. Ndi kumwe na data wa Bwana reka. Abakozi Felicite intore twatojwe, Nibyo ngo ishaje iterekerwa iyayo. Uwo mugani murabuze fese, ngo ishaje iterekerwa iyayo. Aha ndawuzi. Nabo muri kumwe nabo bana barabuzi, barimo ba pasiteri, uwo mugani barawuzi. Nibyo rero koko nk'uko wavuganye na nyakubahwa minisitiri uhagarariye umuryango, amagambo yavuze yose twayumvise. Asanze arishimiye Imana Feliciyani niwe wisabye cyangwa se araza basenga. Urakoze cyane, ariko banze bakunshimiriye, nimumushimire, aracyagira amatsiko nka kera. Ariko kandi uretse ko nidasubira yitwa Cyumye, aryo basubiwemo. Nakubwiye nti twagize mukuru mu bana witwa Ntawirusha Intege Simoni, atubwira yuko akeneye kwegwa akagira amegamo. Uwo nsabira ni uwo rero, ariko kandi n'umwana mu muryango wacu, niyo mpamvu nakubwiye nti no kudushingira n'umwana ugomba kandi akajya iwabo. Yego yego, kandi izina ryiza burya baravuga ngo Ntawirusha Intege buriya ni Imana. Ni Imana, niyo mpamvu yamurangiye muri uyu muryango bereye umuyobozi. Ariko nuza kuba cyangwa se nutegura igihe cyo kuzamunyereka. Mubyeyi rero nigeze kukubwira ngo ntabwo ndi Sembajyajyari wajyangeretse urugamba ruhinganye, nta nubwo ndimo ibyo nsaba ntabwo ari ibyo kurambika. Sendatazungu nawe ntabwo tugituranye, yarimutse, ariko ntabwo yimukiye inaha. Ntabwo yimukiye inaha, ntabwo mwamukundira. Nagira ngo ahubwo unyemerere mutumeho agire icyivugo, nunyemerera nkamushoza ntaza kumukwereka, ntacyo bitwaye rwose. Rero se reka amakuza rwa nyine ngabo ngabo utaraza urugamba ngo watumwa tumuri cyanzwe cyatamu mbere. Seruka sha. Seruka ngaho uze sobukwe nuko Imana ashaka ko umugana akakuramutsa, ntumuramutsa ntabwo yabyaye nabi. Ahubwo umugane wigira imbere aha ngaha, hano hari imfura zifite amatsiko kugira ngo barebe umukwe kuko ukwiriye umuryango. Rero umusore mwiza w'isura nziza n'imisaya itagomba abasuderi. Tambuka sha. Umukobwa wanjye singiye kumuha itsinda. Simo yigira imbere, tera intambwe usange sobukwe. Mwumvise yuko bayamushimye kugira ngo muramuherewe n'ibihembe genda. Nabaretse wenda ndabizi bana we wasanga aza kumupfunda akantu. Hanyuma nawe shaka bikoreze. Uraho neza. Ujye ukomeza ubarinde nzagenda mbatware. Bakire nawe sha. Noneho rero Simoni nyir'ubwite igendere, Simoni igera imbere bahagaze aha ngaha bansira. Sira rero urabizi umukobwa agera igihe akarenga impinga ajya kwikukura imbere y'umusore akamutega ubusugi. Dore aho wagendeye, dore aho wabereye, va ku giti dore umuntu. Reka njye kwinywera inzoga nabonye mwaneretse nyinshi. Simoni nawe abyibuke. Simoni nawe abyibuke kuko abacyagiye muza gusaba irembo nibo bagumye barigize bareba ngaho mwirwaza. Ngayo nguko rero uruhare rwabo navugaga ni urwo, dore va ku giti dore umuntu. Mwahuje uruganza mugashima. Nyamuneka dushimire abantu bari aha. Muzehe rwose, muzehe umubyara rwose warakoze mubyeyi, amusoje neza rwose kandi yakoze cyane kugira ngo uyu munsi awugiremo uruhare rudasanzwe. Nyamuneka mukomeze mwibwirize kuko muri intore za zindi zatojwe mbere na mbere, kuko ni iby'agaciro. Ba kameramani mukomeze mufate amafoto, ngo nta foto bavuga ngo nta cyabaye, ariko twebwe dufite amafoto ubwo hari icyabaye. Ngayo nguko rero arakoze cyane, arakoze cyane. Sinzi twakomeje rero. Twakomeje, nyamuneka mukomeze mutere akajisho hirya no hino kugira ngo tugende tugera n'ahandi.